Abakobwa bakunda ibintu. Ubundi iyo ukunda ikintu ukishyitsaho, sibyo? Wowe wumva ukunda amafaranga, haguruka ukore. Iyambure ubutesi, sibyo? Iyambure ubunebwe. Abibwiraga yuko utashobora, ubereke yuko washobora, ndetse batari mu buzima bwawe. Njyewe ngenda umuntu wakuze naratese, sibyo? Niba guteta kubaho, tuvukanye aho turi abana barindwi, mbaye nibagiwe, ariko nshobora kukubwira ngo muri abo bana bose ni njye urimo watese. Sinzi umwaga, sinzi umunabi, sinshaka kumbwira nabi, sinshaka kunonganya. Ntabwo, by the way, njyewe n'abantu bankurikirana, niyo bacommentinze nabi numva nabi cyane. Nkunda gushyira imbere comment nziza. Njye nuko ndiho. Ariko ubuzima bumaze guhinduka, byasabye yuko niyicaza hasi nkavuga ngo none rero hari ubuzima bundi ngombwa gutangira. Nimba nshaka amafaranga, bisabe yuko mpaguruka nce hano, nce aha kugira ngo nyabone, kuko nkunda ibintu byiza mu buzima, nkunda abantu beza, nkakunda ibintu byiza, nkakunda kwambara neza, nkakunda gusa neza, nkakunda guhumura neza, nkakunda kugaragara neza. Uwo ni we njye. Rero kuva mbikunda, byasabye yuko mpaguruka, kuko sinyifite ubishyitsaho nicaye. Rero bana b'abakobwa, haguruka ubishake, ushake amafaranga, use neza, wambare neza, uhumure neza. Ba bagabo mwirukanyira ko bafite amafaranga, nabo bashaka ibyiza, nibo bazagaruka babashake, kuko babonye yuko ari wowe ufittinga muri ya mafaranga afite. Njye ndimo abantu babiri. Ntabwo nsobanutse, kandi mu buzima uzajye wubaha umuntu urimo abana babiri, umuntu ureba ukareba ngo njyewe sindi mwiza, bagutuma ukazana, sibyo? Abakunze kucommentinga ko baragukunze cyane ngo urashushe cyane. Njyewe ntabwo ndi mwiza, ariko sindi na mubi. Bagutumye ababi ntabwo wanjyana. Unanjyanye bakubaza ngo wamenye icyo twavuze, twagutumye ababi, uyu uramushyirahe? So njyewe mu babi sindimo, no mu beza sindimo, ndaho hagati. Njyewe mu bahanga nshobora kuba narimo, ariko no mu baswa ntaho wanshyira. Uwo ni we njye, sibyo? Ndakumva. Rero njyewe nanga umuntu umenya cyane. Abantu bamwe iyo bambonye ndi inyuma ya kamera mvuga, bakunze gukeka ko "Ah, uyu mukobwa ni ishyano, uriya mudamu ubanze atoroshye." Bahura nanjye bagasanga ndi umutesi. Uwo ni we njye. Ndimo abantu babiri, ntabwo nsobanutse. Umuntu ujya kunsobanukirwa keretse nabimwemereye, ariko nabikwemereye ntabwo nsobanukirwa. Uwo ni we njyewe. Rero kugira ngo umaze ngo ariko ndubatse, ukenda ngo usobanukirwe, ntacyo uba wenda kunyongeraho, nta n'impamvu nabigusobanurira cyane. Ubundi bishobotse umuntu yakagiye areba ibimureba, ibitamureba akabirenza amaso ya. Inama. Hano muri iki kiganiro ni umuntu ushaka kwiga Ikinyarwanda, bishoboka, bidashoboka, kandi ndabigukundira, kandi nufata neza nzakikwigisha Ikinyarwanda pe. Guhimbagira ko warapfuye kabisa, byarakurenze, warahimbagiye bya nyabyo, ariko umfashe neza nakwigisha. None njyewe kumbaza ngo ndi umufumbo, nyine abantu bakunze kubimbaza ngese urubatse, ufite umugabo? Rero ko nkubwire, abantu bakunda kugira ngo bamenye ubuzima bwacu. Umuntu akenda ngo amenye ariko se akora akazi ki? Ukibaza se arabaza akazi nkora, arenda kunyongereramo capital, akabaza ariko se agira umugabo unshake se? Ariko buriya yize amashuri angana iki, urenda kungarura mu ishuri? Abantu bananiwe kujya bareba ibibarura, ahubwo bararenga bakareba ibitabareba. Niba umenya umuntu, niyo waba unyegereye, urumva njye, niyo waba uri close cyane nanjye, biragoye kugira ngo umenye. By the way, njyewe ndimo abantu babiri.